Ati kunda ubujya wananga urinanga ndi umuntu kandi uri umungo ndi umuntu nakurambuye ku gishushu kwa Kabagona mwenda ibishwi n'ibinyoni bishaka kuzakunya hejuru. Ukunda uvuge nibwira abahungu ibigwi n'imyato ya Rwanyonga ewe. Yaraje Rwanyonga rwa Nikeko na Rwangotanya ati ndi inshuti ya Rwabugi kuri Nyakarengo nabyaje akarambara ya Karemere Gakinyundo. Ati ndi moka wamba bagome mu gitondo akazabambura ingoma nkazabashebuja bakari inga n'inyundo ewe. Atarega burya ndi ngugu ndi ngunda ndi ngurube yaruwonye waruwonye ntaruhora rubarirwa n'umwanzi umukunzi akazaje gusuhuza. Ati ndisakirikiye ku rusenge ndi ya Rugema ndongozi isokuru ningasaba isokuruza nisanga nose yewe. Maze Rwanyonga atuwambara n'uwambonye kukaniga kugarije imikwanya hariya kwa Cyoyina ngwiyi. Ati ntafurumbanya batatu wa gatandatu mugira impambi ry'intwari itabura intwaro kibamba nayigaruje ikibanda amacuma agomba kwiyegereza umubiri. Ati umweto wanjye kinani ingimbi ca mugumana mugumira inzovu zawugiriye ikibanga mu kinyaga ndanganda wunanura naraje mwita ikotaniro. Ndibushaku narutambukana maraba ibitugu byigurana imigini cy'umunda ndifashe ku kigenda. Nabiteye se barangirana mu nkingi na Nyamirango maze munywesha maze amata atabaye make mu Rwanda si yewe Rwahugiri. Rwabugira atarega Rwanyonga burya urashaka indi nshuti kuko inshuti imwe ntikiza umugabo. Rwanyonga atarega ndabizi Rwabugiri n'ubundi ntawakugiramo inshuti ngo yiringire ko afite inshuti y'umugabo nawe ubugabo buterwa n'abandi. Ati ubu ni inshuti ngira kandi ingana ni data mwuga bwa mbere wambyaye akandera akangaragaza mu ruhame mu ruhanga rw'abagabo. Ati na n'ubu ijambo mvuga n'amatwara mfite nk'abari we nyakesha se Rwahugiri. Rwanyonga atewe Rwabugiriwe burya uri umugabe ndi umugabo kandi uri umwami ndi umwana ariko twaganye twarwanye kandi n'ubundi amaherezo tuzarwana. Rwabugira tugize ngo iki Rwanyonga we. Rwanyonga ati ngize ngo uri umugabe ndi umugabo kandi uri umwami ndi umwana ariko twanganye twarwanye. Aterega Rwabugiri uretse ugutinyira ubwami bwawe nta bundi butwara undusha kutandusa kurasa no kubonesha ntundushe kuzazibugira kandi ntundushe kugenda imbere y'umutwe mu ngabo se Rwahugiri. Rwabugira atese Rwanyonga urashaka kunzungura ewe. Rwanyonga ati Rwabugiri wimbaza menshi sindi kurogota kuko sinarozwe. Iyo mbishaka imbere yanjye nturi umugabo uri mwitamira kuri njye. Ati iyo mbishaka mba narabigize cyangwa se nkareka abagore baguteraga bakakwica singurwanire ngo ngutsindire. Rwabugira ati wansindende Rwanyonga Rwanyonga atese Rwabugira uribagiwe ndinde nakwibutsa. Ati wibagiwe hariya kukaniga kugariga imikwege kwa Cyoyina ngwije. Nafurumbanye batatu wa gatandatu mugira impamba iby'intwari itabura intwaro kibamba nayigaruye ikibanda amacuma agomba kwegereza umubiri. Kuri ngingo na runyana nahamburiye abagore abagabo babo barandebera. Ati nishe nyirangore umwami arangororera nica nyiramabugu umwami aramvuganisha yewe Rwabugiri. Ati mbe Rwabugiri atawamvugishirije ko numva inyota igiye kuzamfata none ntiwampa inzoga nkinywera. Rwabugiri ati mbe Rwanyonga koko nawe ubaye umugabo bigeze igihe utinyuka kunyaka inzoga ese urabona naguha nzoga ki wamarasi yewe Rwanyonga we. Rwanyonga tusibe kumba amazi mugezi kuko navuka sinanyoye amazi mugezi umva inzoga y'abagabo yumva yose ndayinywa nyimahe nubona ndayimaze umenye ko ndi umwana koko. Rwabugira ati Rwanyonga nukukurebera inzoga y'abana nguhaye inzoga y'abagabo ntiwayimara. Rwanyonga ati Rwabugiri ntukansuzugura akageni kangana gatyo. Maze Rwanyonga maze Rwabugiri barahize rubuze gica bararebana ingwe ntawishimiye undi bose umwe aravuga ati ndi intwari undi ati ndi intwari ariko Rwabugira akarusha Rwanyonga ubugome kandi akaba umurushe yaramurusha n'igihagararo kuko yari umwami yubashwe na buri wese. Rwanyonga rero ibyo ntiyabitinyaga yaramubwiraga ati Rwabugiri burya ntukandebe ngo ugire ngo ndagafu kivugwa rimwe. Ati burya ndisakirikira ku rusenge ndera rugema ndongozi isokuru rigasaba isokuruza n'isangano burya ndi ingugu ndi ingunda uwanyu ndi ingurube yarubonye ndi ingurube yarubonye warubonye nta rubara ahubwo arubarirwa n'umwanzi umukunzi akaza aje gusumuza. Maze Rwabugiri ahamagaye umugaragu we ati mbe wumva wumvishe undi ngo numvishe data mujangwe si ubwo mvishe ngize ngwiki mugize ngo nindebe inzoga nziza y'umuzigizigi umuzigabye nyimizavugisha umwuga amagambure gishire mu gacuma keza cy'imvura wakwiye igitaka cyangwa ugunda mu nyaga. Maze ngo nyihe Rwanyonga yewe. Maze inzoga barayizanye Rwanyonga arebye agacuma asanga kuzuye amahangiro ntiyashoboraga kuyisoma ngo ayimare. Atumva rero Rwabugiri umbabariye kandi nanjye ndakubabariye nkumeneye umumuna byakubabaza ariko iwacu ntitunywera mu mimuna kabe gake ushire mu kabindi. Maze Rwabugiri abwiye umugaragu wumva ati mbe wumva wumvishe undi ngo numvishe databuja ngo ese ubwo mvishe ngize ngwiki ngo ngize ngo nindebe akabindi gaterurwa n'abasore babiri ngashire ku rugata rw'imidende rumwe bakwiye igisaka cyangwa ungunda mu nyaga maze ngiyo nzoga nyihe Rwanyonga yewe. Maze hari inzoga barayizanye bayigejeje ku rugata rw'imidende. Arayirebye Rwanyonga asanga inzoga ntibira arebye urugata asanga rwuje amahagira ati yewe Rwabugiri. Ruriya rugata ntabwo iwacu turunyweraho, fata uruhembe rw'umuheto ukome hasi ku itaka, araboneka urugata rwa Gihanga cahanze inka n'ingoma. Ati kandi ushaka umugaragu uzi kumva inzoga, abanze yumve ko inzoga inkwiye. Inzoga bayikwiye ku rugata rw'imidende, bayiteka hasi ku itaka, maze Rwabugiri ahamagaye Kiniga amazi cya Sebatendatenda. Kiniga amazi mwana wa Sebatenda, ngwino wumve iyi nzoga. Araje Kiniga amazi cya Sebatenda, Rwabugira atumva rero Kiniga amazi, inzoga ugiye kuyisoma ukavuga ngo ntikwiye Rwanyonga, nasanga ari mu kwenga kwica. Rwanyonga atumva rero Kiniga amazi mwana wa mama, burya agasozi kagusabye amaraso ntuyakarenza kirazira. Ati njye ndabona urupfu rugiye kuzakubona, kuko inzoga ugiye kuyisoma ugasanga itanguye kandi utayihakanira shobuja, maze ugakanja amanywa ukavuga ngo irangwiye. Ati nanjye naza ngasanga itanguye, ndakurahira data muga bwa mbere se yewe. Kiniga amazi yari hagati nk'ururimi, ashaka uko abigenza biramuyobeye. Kiniga amazi inzoga yaremera yisoma, asanga ntiyayemerera Rwanyonga kandi ntiyayihakanira Rwabugiri, arakomeza arisomera ntiyasoma. Ntabwo yasomye nka Rwanyonga, ariko yakomeje gusoma kuko nawe yari umusomyi mu basomyi. Arasoma akabindi aragacubanyije, yemwe akarengeje mu bugenyo, aragatirimuye akagejeje mu mabondo. Rwabugira ati mbe Kiniga amazi kutakomye n'ibiti. Kiniga amazi ati nyir'ingoma, kumva inzoga ni ukwitonda, reka numva nitonze ndababwira ewe. Ati urabizi nyir'ingoma, iyo umugore atetse ibiryo bitarashya kandi atari yabyumva ko bikoze umunyu, ntashobora kubyereka abagabo. Inzoga rero nayo reka nyumve nitonze ndababwira si yewe Rwabugiye. Yarakomeje arisomera ntiyakoma, abarebye kuyisha akabindi aragateruye, yagateretse mu muryango, atemwe bana ba Musindi na Kibanda, muze musome ntimusubira, ejo mutagira ngo narariye sinabegera n'abakobwa. Inzoga baraje barayinywa barayimara, maze Kiniga amazi agarura akabindi ati cyakora niba ari akari mutumye akiziritse ku muhoro, kamwe agasiga kawuciye. Ati inzoga nasanze nkwiye ndayinywa ndayimara, ntiyari ikwiye Rwanyonga kandi nawe Rwabugiri ntiyari igukwiye, muri mwe ntawe uri bunyice. Rwanyonga ntunyice utumvishe ko inzoga yari mbi, nawe Rwabugiri ntunyice utumvishe ko yari nziza. Ati nasanze inkwiye ndayinywa ndayimara, ahasigaye nibanza n'indi nzoga mbumvire ndababwira. Maze uwatangaga inzoga w'umunyagikari yamenye ko yatanze inzoga mbahindura urutoki. Bazanye inzoga nziza y'umuzigizigi w'umuziga ryinyo, imwe izavugisha umugamagambure, yari nk'ubuki bumaze iminsi 8 ku rusenge. Yaraje Kiniga amazi cya Sebatenda arayisoma, agize ngo arasoma yumva ikuye umutsi wa mugika n'imanukanye mu ruti rw'umugongo ifashe ino rinini ry'ikirenge. Yarababwiye ati ni inzoga Rwanyonga kandi ni inzoga si yewe Rwabugiri. Rwabugira ategeka ko bazana umuheha mwiza baruvuna bataka bagashira muri iyo nzoga, nawe yari yarawukwiye igisaka cya Nkungu na Munyaga wari mu duhagiro duke. Rwanyonga araza umuseke awukuramo arawuvuna, awurenza urugo, afata umuhoro aza mu rusasa rwakuze rukunze, akindura ingingo y'umugana arayizana. Ati Rwabugiri rero iwacu twarihaye ntitwagerewe, umuseke wacu dusomesha n'uyu. Rwabugira ati nta kibazo Rwanyonga, ati ngaho rero amatamana yawe niba ushoboye kuwushomesha soma. Arayegeye Rwanyonga, yegeye inzoga aca bugufi. Rwanyonga ashoyemo umuseke arasoma, agiye gukura umusa wa mbere akabindi kati bombori bombori. Ati mpa inzoga Rwabugiye, umugabo adahaza arongeza. Rwabugira terega Rwanyonga burya uri igitangaza. Rwanyonga ati mbe burya wandebaga ukagira ngo ndagafu kivugwa rimwe. Aterega sinorosha ahubwo ndakomeye nk'icuma cy'inyundo. Rwabugira ati mbe wumva wumvishe undi ati numvishe databuja ngwese ubwo mvishe ngize ngo iki ngugize ngo nizane kanywa abahinzi iterurwa n'abasore bane. Inzoga barayizanye barayitereka arayisoma. Rwanyonga agiye gukura umusa wa mbere akabindi kati bombori bombori. Rwanyonga rero inzoga yarayimazemo. Rwabugira ati ni ishyano. Rwanyonga turi ishyano ko Rwabugiri kubona ugaburira undi mugabo ibyo kurya yabirya yabimara ukamwita ishyano nk'aho wamushimiye. Ko wari uzi ko udashobora kubona inzoga zimpagije, yawe wambwiraga ko ntazo, ko nari ntafite inda nini y'inzoga, ko kwa data muga bwa mbere zabuze abazinywa, ariko nturinde wanyita ishyano n'iki se Rwabugiri. Rwabugira aterega Rwanyonga yarabonye ko arakaye, ati Rwanyonga mwana wanjye, ati ntabwo ari wowe nita ishyano, ati ahubwo abo nita ishyano nabira kuguha inzoga nke iwanjye ko zihari, iz'ibwami ko zidashira niyo zishize ko bavuga ko zitetse, baguha inzoga ukinywera si yewe Rwanyonga we. Maze Rwanyonga baragiye bazanye kanywa abahizi iterurwa n'abasore umunani. Yarayirebye Rwanyonga arayitegereza arayegera arayisoma k'uyu musa wa mbere akabindi katurabeho Rwanyonga. Rwanyonga ati Rwabugira inzoga nibyo twasezeranye yewe. Maze Rwabugira ategeka kuzana akanywa abahizi iterurwa n'abasore 12, ni ukuvuga nk'ingunguru nzima idaciye. Inzoga barayizanye barayitereka, bamaze kuzayiteka arayegera Rwanyonga arayisoma k'uyu musa wa mbere akabindi bagacagashije, aritonda arayisoma k'uyu musa wa kabiri akabindi kati bombori bombori. Ubwo Rwabugira aho yaramaze kumwuzura mu birenge. Maze Rwanyonga arasohotse agiye hanze kwihagarika. Nyirakimana muka Rwabugira araza ati Rwabugira nyakugira ingoma shebuja wa Karinga n'inyundo Nyarushara, urakomeje koko Rwanyonga akurusha ubwenge kandi akurusha ubutwara, ari umwana w'umutindi kizira, dore inzoga iteretse hasi ku itaka. Buriya mu nzoga mutabya mwishoka mukayitonga ngo ni ishoka ishokwa n'abagabo ntibayimare, mu nzoga mugashiramo umunanira mukavuga ko ari umunanira igomba kunanira Rwanyonga, mugataba mwifuni iheze mukavuga ngo ni ifuni iheze iheze Rwanyonga. Ati ntiyazanga yisamo ikica n'uruzizi, naho ubundi urirangaye w'inzoga zose zikumaranye. Maze rero ibyo byose babishizemo vuba Rwanyonga ataraza, yewe umanze n'isazi itarabonye ukuntu babishizemo. Rwanyonga yagiye kugaruka asanga akabindi karuzuye kari kogaboga. Rwabugira ati ngira inzoga Rwanyonga ataregize iwanjye ntizishira. Rwanyonga aterega Rwabugira ntugasuzugura umugabo kandi wamwubashye, kandi burya abantu ni ukubahana, ntawe uturanga atasogongera, banza usomeho karyohe se Rwabugira. Maze Rwabugiri, kuko yari azi ko nta burozi bwica burimo, ari ukunaniza gusa, inzoga aremeye arayisoma, ntiyacika n'uruzi zikabishwa, ariwe wari umaze kuyitonga ibyo byose. Rwanyonga aramubwiye atumva ara Rwabugiri, uretse kwirambira ku mashema atakiriho, burya umugabo kurya no kunywa byamunaniye n'ibindi biba byamunaniye. Ati kunda ngutegeke kandi ngutegekere, reka rero njyewe nje gukuramo niyo nari nsigaranye, maze ngarutse ngusomere inzoga wibaze se Rwabugiri. Yarasatse Rwanyonga, Rwabugiri asigara ari kuvuga ngo nturayisomura akanyagwa irakunaniye. Aragiye Rwanyonga aje inyuma y'urugo, asanga igiti cyitwa umuhanga, ahagura ibabi ryacyo ararizana, avugutiye muri ya nzoga. Tumva rero wa nzoga we, niba bakugize ishoki ishokwa n'abagabo, bakakugira umunanira cyangwa ifuni iheze, ibibi byose bagukozeho nturibye, ahubwo ubaye umuhanga. Kunda nguhanga murende mwene mugabwa mbere. Yarayisomye Rwanyonga agiye gukura umusa wa mbere, akabindi abagacagashinja kuri wa kabiri, akabindi kati bombori bombori. Rwanyonga ati Rwabugiriwe, ati ndagiye ariko se kandi usigara uvuga ngo wari wahize n'agahungu. Rwabugira ati genda Rwanyonga, ariko kandi wagenda nifuza kugira ngo tuzashyige. Rwanyonga ati Rwabugiri rero igihe cyo kuzahiga nta bagabo bahigira ku busa, nukuza abanza ukanyengera ukandumira nkanywa ngahanga tugahiga. Rwabugira ati nibyo Rwanyonga, genda nzakwengera nzagutumira se Rwanyonga we. Maze Rwanyonga aragiye, ageze mu marembo aracinyirana, agaruka atewe Rwabugiri we yewe. Ataho kugira ngo njane umujinya najana uruguma, iyo mihigo tuyihige nta kizambuza kuzayikora, nakoze byinshi biterekeye imihigo ntabyigeze binsinda, niyo mihigo nzayitsinda si yewe Rwabugiri. Rwabugira tumva Rwanyonga mwana wa Muga bwa mbere, nta kindi nagira ngo duhigire atari koze kandi Rwanyonga niduhigura byibuka ko mfite ubwoba ko wasomye cyane, burya mwana wanjye intango zigera kuri enye kuri eshanu katari nje Rwanyonga we. Rwanyonga ati Rwabugiri dore n'inyota wari uyingabije, nuko ndi busange kwa data Muga bwa mbere zabuze abazinywa. Ati ndabizi rero mugira amagambo mukagira n'ayabarenze. Ati ubwo utangiye kungerekamo ubusinzi uri kwibwira ngo wampagije, dore ntacyo warumpaye Rwabugiri, nongere ndigusubiriremo n'inyota wari uyintege, nuko nsanga kwa data zabuze abazinywa, maze icyo nkwiyamye Rwabugiri, haragira umuntu uza kugusura mvuye ukavuga ngo inzoga wari ufite zamazwe na Rwanyonga kandi nanjye ntazo nabonye. Ati maze iryo jambo niryumva aho tuzahurira ntihazamera akatsi Rwabugiri. Rwabugira ati mwana wanjye Rwanyonga ntukabone kwemera ubutwari ngo nawe ukabya Rwanyonga. Ati kuvuga ngo ntiwasomye, ati ubu urugamba rwadutera ingoboka, washobora kururwana kandi ukamenya kuyobora ingabo nka mbere se Rwanyonga. Rwanyonga tewe Rwabugiri niba ugira ngo nasinze. Ati fata rero umuheto mfata uwundi tujye ku karubanda kugeranwa. Maze Rwabugira abyemera yishimye ati nicyo ngukundira mwana wanjye, nkunda kutihishana ubutwari. Rwabugira icyari kimushimishije yagiraga ngo bagere ku karubanda, maze amurasa mwice ngo bageranwaga. Rwabugiri yitwariye imyambi eshatu, Rwanyonga atwara umwambi umwe rukumbi. Baragiye bageze ku karubanda, Rwabugira ati: "Mbanza Rwanyonga." Rwanyonga ati: "Simbanza umwami, kirazira, mbanza we mwami nyiri u Rwanda." Maze Rwabugiri akunze kuzatamika rafora ati: "Zibukira Rwanyonga." Rwanyonga ati: "Rwabugiri, watamitse ndi kukureba." Yarafoye Rwabugiri, ashiramo imitongo, ashiramo amahagiro, arafora uruhembe rw'epfo rugiye kuzahoberana n'urwa ruguru. Yarekuye rero umwambi wajya waka umuriro. Rwanyonga hejuru, umwambi ujya hejuru, ajya hasi, umwambi ujya hasi, ajya hirya, umwambi ujya hirya, ajya hino, umwambi ujya hino. Yarawitondeye Rwanyonga, arawitegereza, uraza arawureba, awutega ikiganza, awufatisha urutoki ruhera. Atese Rwabugira urareba, ati: "Ngaho nyongera." Iyo umugabo adahaza arongeza. N'ubushize narabikubwiye, kandi iryo jambo nsanzwe ndikubwira. Maze Rwabugira yongeye gufora umwambi wa kabiri, ashiramo amahagiro kurenza uwa mbere. Yarawurakuye Rwanyonga hejuru, umwambi ujya hejuru, ajya hasi, umwambi ujya hasi, ajya hirya, umwambi ujya hirya, agarutse hino, umwambi uragaruka. Yaciye ikibungo, umwambi uragica. Rwanyonga arawitondera, uraza ugiye kuzamwegera, awutega ikirenge, awufatisha intore. Ati: "Rwabugira, nguhegeje mu biganza byanjye no mu birenge." Ati: "Conyongera umwambi wa gatatu nkwereke icumu yatonje uvuge impangara ku ngango n'uwo rucogoza inzovu zawugize ikibanga mu kinyaga ndaganda wunanura naraje guhita ikotaniro ndibushaku narutambukana amara ibitugu by'igurana imigini ry'umuhunda ndifashe ku kigembe nditeye se barangirana munywesha amazi amata atabaye make mu Rwanda. Icyo gihe mpabwa impundu n'abagore, niyeretse abagabo." Maze Rwabugira akunze kuzafora umwambi wa gatatu, mwokagira Imana mu Rwanda mwashiramo ibyahe n'ibyahehe. Yarawurekuye, waje usumbya amakariyo yari yarashe yose, murabyumva. Rwanyonga witegereza ugiye kuzamugera imbere, awukubita uruhembe rw'umuheto ugwa imbere, yarawutoragura atewe Rwabugiri. Ati: "Kayike burya iva mu kanwa ka nyirayo, reka nkurashishe uwawe muyo wandashe, kuko nkurashishije uwanjye ntiwagusiga." Rwabugira ati: "Kora ubusa Rwanyonga, maze nkurashe gatatu, ndi umwami nyiri u Rwanda, sinaguhamya, wowe uteze kumpamya uri umwana w'umutindi." Rwanyonga tugize ngo iki Rwabugiriwe? Atugize ngo iki Rwabugiri? Ati: "Mbese ahubwo ni ukumbwiye." Ati: "Niba ari ibyo rero itegure, kuko n'imbabazi nari ngiye kukugirira ndazikubye." Yaratamitse Rwanyonga agejeje gatatu, umwambi ni uwa data mugabwa mbere n'umuheto ni uwa sokuru, ugasaba isokuruza asangano niwe murashi. Jye Rwanyonga sinzi kurasa, sinzi no gufora, singira n'umuheto. Maze rero abarashi ntibawuhushe Rwabugira mwene Rwogera nk'agahindiro ka Mibambwe. Yarawurekuye rero umwambi waje waka umuriro. Rwabugira hejuru, umwambi uje hejuru, ajya hirya, umwambi ujya hirya, ajya hasi, umwambi ujya hasi, agarutse hino, umwambi uragaruka. Ubwo bamuramutaha atangiye gutaratamba, abyina ari nta mashyi, yemwe icyuya kiramurenze. Rwabugira arasimbagurika umwambi wagiye ugana ibirenge, kuko Rwanyonga yari yawubwiye atari ko wa mwambi uratangira akabarore ariyo ntangamuganzanya, ariko ntutange amarira mu gihugu. Yari yawubujije kugana mu cyica, ariko kandi ngo uzagaragaze inkovu. Umwambi wagiye wihita ugiye kuzagera kuri Rwabugiri, ufata ino rinini ry'ikirenge uricamo kabiri. Rwabugira agwa yicaye. Rwanyonga ati: "Terura." Rwabugira ati: "Besha abagabo," atariko kandi shahu nteye umusare. Rwanyonga ati: "Rwabugiri, ntimukirarire ngo mwitere amageki kandi babahamije, wandashe gatatu uwo musore ntiwawunteye, nkurashe rimwe ino rinini riracitse, mbe nongeye byagenda bite si yewe Rwabugiri?" Zabonye amaraso ya shebuja zirarakara kugira ngo zikiza Rwanyonga na Rwanyonga, dore ko Rwabugiye yari afite ingabo, yari afite bene nyirabarara, bamwe bararaga ku rugo rw'undi mugabo bugaca barugize ubushingwe, akagira bene nyirakanyura kamwe kanyuraga mu ntabire bugaca iranguruye ibironge, akagira bene nyirakinywa kimwe cyanywaga uruzi bugaca rukamye. Rwanyonga rero yari ifitiye abagaragu babiri, yari afite Kayidenda agasore karasa na Kidendagiza ku rugamba nk'agasize inkumi mu ruhimbi, akagira Karaveri Kayitare umwe wateranaga amacumu nk'uyaterewe. Maze Rwanyonga abonye ingabo za Rwabugiri zirakaye, aterega Rwabugiri ibyawe sinabikangwa, sinshobora kubikangwa. Maze rero zabonye amaraso ya shebuja zirarakara kugira ngo zikiza Rwanyonga na Rwanyonga, dore ko Rwabugiye yari afite ingabo, yari afite bene nyirabarara, bamwe bararaga ku rugo rw'undi mugabo bugaca barugize ubushingwe, akagira bene nyirakanyura kamwe kanyuraga mu ntabire bugaca iranguruye ibironge, akagira bene nyirakinywa kimwe cyanywaga uruzi bugaca rukamye. Rwanyonga rero yari ifitiye abagaragu babiri, yari afite Kayidenda agasore karasa na Kidendagiza ku rugamba nk'agasize inkumi mu ruhimbi, akagira Karaveri Kayitare umwe wateranaga amacumu nk'uyaterewe. Maze Rwanyonga abonye ingabo za Rwabugiri zirakaye, aterega Rwabugiri ibyawe sinabikangwa, sinshobora kubikangwa. Maze Rwabugiri abonye ko ingabo ze ziri buhashiriye, yarazibujije ati mwokanyagwa mwe twageranwaga ntabwo twarwanaga, ati have nimusigeho. Ubwo urwo rugamba araruhosha, ariko aruhosha bitewe n'ubwoba. Rwabugira ati koko Rwanyonga ndakubonye uri umurashi kandi koko uri umugabo ndakwemera, ariko dusigaye kimwe. Rwanyonga ati ni igiti kugira ngo imihigo nyamihigo izatangire. Rwanyonga rero yarategereje igisigaye. Rwabugira ati igisigaye ni ugutwara umwambi umwe rukundi tukajya mu ishyamba, maze tugakoma inyamaswa ikavumba ukuri butanga undi kuyirasa, araba ariwe murashi w'umuhanga. Maze Rwabugiri maze rero icyo Rwabugiri yifuzaga kugira ngo bagende nibagera mu ishyamba inyamaswa ivumbuke Rwanyonga irase, maze asigare imbokoboko murase byanga bikunda ku gahato. Baragiye bageze mu ishyamba, Rwabugira arakomye imbongo y'umurinda ngo iravumbuka, ati ngaho ngaho Rwanyonga. Rwanyonga ati banze sigutaga umuhigo kandi uri umwami nyiri u Rwanda. Ubwo Rwabugira barumiwe abura uko abigenza, yirasana igihunga n'impumu ntiyayihamya. Rwanyonga aba yayirashe umutima wasamo kabiri, ati nkwice Rwanyonga rwanikekwa n'urwankotanyi. Rwabugira ni imico iri gucumbagira, yagiye gutoragura umwambi we na Rwanyonga we yamaze kuwukura mu nyamaswa. Maze Rwabugira ati uri umugabo koko Rwanyonga ndakubonye uzi kurasa, ati ngaho yikorere dutahe mwana wanjye. Rwanyonga aterega Rwabugira burya icyo mpfa nawe nicyo nuko usuzugura ugakabya, ati inyamaswa yari kunaniye ndayishe none kandi nyikorere igenda iri kumvira, si yewe Rwabugiri. Atumva rero Rwabugiri nawe yikorere, niba utayikoreye uhamagare twayikorere. Ndetse kuko afite umutwe, niramuka imunaniye yitabaze na nyoko. Maze Rwabugiri yashatse uko abigenza biramuyobera, atetse Rwanyonga mwana wanjye, njye nawe umukuru ninde koko dusiga umuhigo kandi twari tuwubonye? Si yewe yewe Rwanyonga we. Maze Rwanyonga aramushutse, atewe Rwabugiri kumvira biruta igitambo, ati amatwi ndemeye nyikorere, ngaho jya imbere ngushorere. Rwabugira ati nanjye sinakunda kugira ngo nshorerwe n'umwana wikoreye, maze ikimuturutse inyuma ntakimurebera. Ubwo rero yifuzaga kugira ngo Rwanyonga yikorere amujye imbere, maze undi amurasa amuturutse inyuma. Rwanyonga atumva rero Rwabugiri, ubwo bibaye amariba ni inyamaswa tuyisige, nitugera mu rugo urohereza umugaragu araza kuyifata. Maze Rwanyonga arigendeye, Rwabugiri ni imico iri gucumbagira, aragenda acumbagira. Rwanyonga yihuta amusanga mu ngo, abwiye Nyirakimana muka Rwabugira ati yewe Nyirakimana, mvurwa uyu muhigo twawubonye. Rwabugiri yayirashe arayihuje, ndayirasa ndayihamya. Maze Nyirakimana bararakaye kuko yarumvise ko umugabo we yatsinzwe n'imihigo. Ati ntabwo nagurguya ntararuha umwami nyiri u Rwanda. Rwanyonga ati maze ubwami bwanyu bwo mukangisha njyewe bukantera umujinya, inyamaswa yamunaniye ndayirasa ndayica, none ngo ntiwamburguya wa mugore we. Yagiye jura mu kinyushi amwongeye urundi arisohokera, Nyirakimana asigara ari kurira yewe. Rwabugiri yagiye kuza asanga Nyirakimana yarize umuzigo wamuciye, ati wabaye iki Kimana? Undi ati ni Rwanyonga wankubise, ati yankoreye bya mfura mbi. Rwabugira ati humura Kimana, ntukababazwe na Rwanyonga mpari, kuko mu minota mike ndakwereka umutwe wa Rwanyonga kumbeye. Maze inyamaswa bayitumye umugaragu wanjye yarayizanye, inyamaswa yayigejeje aho. Rwabugira ati ngwino Rwanyonga uyibage kandi uyigabe, uramenye ko ariho utwara inyama nyinshi kuko uri umwana, njyewe nditwarira duke. Rwanyonga ati Rwabugiriwe yibage nawe uyigabe, izo nyinshi ushaka kugira ngo ntware uzitware, uzahora utwara umutuku mwinshi, njye nzatwara amata yera menshi kwa data mugabwa mbere. Abivuga ahagaze hagati mu iranga ry'umuryango. Rwabugiri nawe yari ku nkingi y'abagabo, yarafoye arashe Rwanyonga, Rwanyonga umwambaro awuberekeye. Arawubererekeye umwambaro uragenda ugeze mu gikingi cy'irembo ukimenamo kabiri, kandi cyari igikoni umuvumu byameze imbangikane. Rwanyonga nawe ararakaye akubitamo umuheto arafora, akora mu mutana aribwira batanaza akoze mu mirongo yibwira barankamya, arakubita Rwabugiri mu kuzibukira azibukira byantabye, isuzu ry'ubugabe n'iry'ubugabo riba riragiye. Umwambi waragiye ugeze mu mbe umena igisabo cacundiraga Rwabugiri ugeze mu gikari, wica umuja mukuru wayoboraga abaja akaba mwene nyina wa Nyirakimana muka Rwabugiri. Rwabugira ubwoba buramutata, ariko mwana wanjye Rwanyonga ati iyo nja gukurasa ko nkurasa n'impuhwe za kibyeyi, burya ko mba ngira ngo ndebe ko ukimenya kuzibukira nka mbere, niyo naguhamya ko utapfa, ariko iyo waje kundasa ukandasa n'umujinya wa gisore ikiti yewe Rwanyonga we. Rwanyonga tumva Rwabugiri duhiga ibyo duhigana, ibyo guhiga umpigisha kundasa simbyemeye. Maze Rwabugiri ati Rwanyonga rero icyo nifuza kugira ngo duhigire Ni ikintu gikomeye. Rwanyonga ati: "Niwe gikomereye, kuri njye ntabwo gikomeye kuko nzagikora." Rwabugira ati: "Rwanyonga, ugize ngo iki?" Rwanyonga ati: "Ngize ngo ndisamba ntibagwe, ndikubita ntiyige, nitwa Ruhinda, ndikubito, ndi mugara w'ingwe." Ati: "Mvuze ngo uwafoye akarasa ntagahushe, kandi uwarivuze ntakarihore." Ati: "Rwabugira, ntuteze kuzandusha ubugabo, kandi ntuteze kuzandusha kurasa no kubonesha. Kirazira." Ati: "Yewe Rwabugira." Rwabugira ati: "Ngaho noneho Rwanyonga, duhige dukomeze duhigire umushini kabibi kakanyirongose, umushi w'itambiro na ngiganye kabego ka mwenda n'umungore nyiransibura." Ati: "Uramukundanze umushi Rwanyonga, uzibera umwami, nzaba umututsi. Mfite abakobwa babiri, Nyiramutemba Shyushyu na Nyiramurobanurwa. Uzarongora ushaka se Rwanyonga wi." Maze Rwanyonga yewe atumva rero Rwabugiri, umva nkubwiye Rwabugiri. Aturamukunda nzi umushi n'umushikazi we, igicaniro c'inka za data muga bwa mbere uzakirimbuza ifuniheze, mama uzamwambika uruhu rwene ritarabaye. Jewe Rwanyonga sinzongere kuzicara mu bandi bagabo, sinzagira ijambo kandi sinzongere kuzakora ku muheto. Rwabugira ati: "Nuko Rwanyonga." Rwanyonga ati: "Itabaro ni igihe cy'Rwabugira." Ati: "Ni ukugenda ukitegura, nawe ubundi itabaro n'ejo bundi karekare." Rwanyonga ati: "Ndatashe, ngiye kubibwira data muga bwa mbere ko twashyize." Agitirimuka aho Rwanyonga, Rwabugira ati: "Ni mu mbeke ntabare Rwanyonga azasange naramutanze umushi." Rwanyonga yaragiye, ageze iwabo abwiye se muga bwa mbere, atumva rero data muga bwa mbere, nitanze ndagutanga, ibyacu ndabitanga. Isatu yabigenje ute Rwanyonga? Rwanyonga atumva data muga bwa mbere, ukuntu nabigenje, nahize na Rwabugira, twahigiye umushi n'umushikazi Nyiransibura, navuze ko naramuka mu ntanzi ibyacu byose azabirimbura, ntuzongere kuzasoma inzoga mu bagabo, mama akazamwambika uruhu rw'ihene. Maze Samuga bwa mbere atumva rero Rwanyonga yewe, aho kugira ngo Rwabugira azakwice, ngiye kugukorera ibintu kandi niyo byo birimo imitsindo ishobora kuzatuma umutsinda. Nimbona ubinaniwe ntuzaba ukimutsinze, aho kugira ngo azakwice ndakwiyicira. Maze Rwanyonga rero yubahaga se byabuze urugero, aramubwiye ati: "Data, aho kugira ngo nitwe na Rwabugira ntubinkoresha simbikore, ndemera unyice se dawe." Maze se muga bwa mbere gufata igiti cyitwa intomvu, ni igiti kigira amata asharira, aragitemya kireza amata ayavanga n'ay'inka yuzuza agakongora. Ati: "We aya mata Rwanyonga." Rwanyonga agize ngo arasoma yumva birarura. Atese data, ko birura? Idatese mwana wanjye, kari ibyo birimo imitsindo, ese igihe abagome bazabiguza yambaza se Rwanyonga bi. Yarihanganye arabinywa, amaze kuzabimara isa gufatira ibishyimbo bidahiye by'imitura, avanga n'amasogororo y'intama, ashyiramo ibitabitabi n'ubuvunderi, ashyira ku mudaho, ashyira ku mbeho. Ati: "Rwanyonga, ndira ibi biryo." Rwanyonga agize ngo arakoza ku rurimi yumva birarura. Ati: "Data jye ntisati nicyo kimbwira ubutwari mwana wanjye." Yarabimara, amaze kuzabimara isati, mwana wanjye yewe Rwanyonga wi. Ati: "Reka nguhe akayoga k'inyurutso kurutsa ibyo bintu ku mutima, ugende wiryamire, ibisigaye ndabikubwira mu gitondo." Yamuzaniye akayoga keza agasoma, bya bintu byose yari amaze kurya biruruka n'ibyo yari amaze kunywa. Araryamaguye agacuho, yarasinziye rwanyonga. Isaraza amurambika urusyo ku maguru, urundi arumugereka mu gatuza. Yaragiye inzu ayisambura hejuru, arangije aramanuka arayikinga, ayihera mu muryango arayitwika, ayitwika impande zose. Ati: "Yewe Rwanyonga mwana wanjye," ati, "byuka, itabaro ryageze." Burya ukimara kuhava yaratabaye. Ubwo mu mbuga ashingamo intindu, mu gikari ashingamo imyambi, urugo rwose arusobekesha amacumu. Rwanyonga atize ngariye gaheza, ati: "Ngize nte yewe dawe yewe?" Yatigisha umubiri, yatigishije umubiri, yumva aremerewe. Ati: "Data, ko ndemerewe impande zombi?" Ati: "Mwana wanjye, ugiye gutabara ntitujyana, nta nini mperekeza nguha. None igihe umushi n'umushikazi barakwicara hejuru, mwana wanjye, ntuzabiganzura ngo ukore ikikujyanye se?" Rwanyonga ati: "Kinyere ku butwari rero, kera nkiri mwuga bwa mbere nakwitigisa, maze urwo mu gatuza nkarukubita rukagwa ku mwandizi, urwo ku maguru nkarukubita rukagwa ku musego yo haraguru y'umutwe, nkabyuka ngatabara." Yarabigize Rwanyonga, abona insyo zombi zirahirimye, zimuvuyeho, zimaze kuzamuvaho. Ati: "Data, cy'inzu yahiye kandi ikabikinze?" Se ati: "Mwana wanjye, kera nkiri mwuga bwa mbere nzi neza ko bazagushyira mu nzu bakayitwika, ese ntuzashobora kuyivamo?" Rwanyonga ati: "Kera nkiri mwuga bwa mbere nasimbuka nkagwa hariya mu gisenge cy'inzu, maze ngasimbuka nkagwa mu mbuga cyangwa mu gikari, ariko ntibumbuze gutabara." Maze Rwanyonga aritunatuna, akora iyo bwabaga, arasimbuka, yikubise ku gisenge cy'inzu hejuru. Arebye hasi mu mbuga asanga ni impinda, arebye mu gikari asanga ni imyambi. Amagara aryoha, ubwo babura mutati: "Ngize ntese dawe?" Isati: "None se mwana wanjye, ko ari cyo kinyere ku butwari, buriya ko bazagukorera byinshi ndahari kandi udashobora kunyiyambaza, igihe bazagutera icumu nangwa bakakurasa umwambi, ntabwo uzawikura ngo ukomeze urwane se?" Rwanyonga ati: "Kera rero nkiri mwuga bwa mbere, buriya nareba mu mbuga nangwa mu gikari ngahitamo ahanyoroheye, ariko ngasimbuka nkavunaguza nkagenda." Ati: "Kandi uri kwikereza, umwami yaratabaye." Rwanyonga, maze Rwanyonga yewe yaremeye, asimbukiye rero mu mpindu, kuko nizo zari mu mbuga. Aza gusimbukira mu gikari, n'ubundi yari kuzenguruka akaza bimwicaye. Asimbukiye ahagufi, impindu ziramwica bikomeye, aravunaguza, arasimbuka, ageze mu irembo asiti: "Hagarara mwana wanjye, wegamira igikingi cy'iburyo, n'icyawe nanjye ntitukigira." Yarahagaze, amushyira umuti kumbe, yashyira kuri za nguma yaramaze gukomereka, zose zirasubiranye yewe. Ati: "Core rero Rwanyonga mwana wanjye, uragiye, nanjye nongere nguhane, dore ibintu byose nagukoresheje wabikoze." Rwabugiri rero yaratabaye, agutega abakobwa bazakuganiriza mu nzira, agutega n'ababyinnyi gukunda ibirori, uzakererwa. Maze rero mwana wanjye, ntibukubuze kunyura iwe kugira ngo wereke abiwe ko wagezeyo, ariko umenye ko yatabaye. Ugende Rwanyonga, uzaba intwari, ariko undi muntu muzahurira mu nzira, kuko nta mubyeyi umwe nawe ibyo azaguha uzabyumve. Numara kuzabyumva, ntabwo Rwabugira zagushobora si yewe Rwanyonga wi. Ati: "Utabara amahoro, uzatabaruka amahoro, nguhaye ikuzo n'imbuto, ndiso wakubyaye." Rwanyonga agenda yizigiye ishema n'umurego wo gutsinda. Ageze kwa Rwabugira, asanga Nyiratimana yateguye igicuma cyiza cy'ubuki, atenda Rwanyonga by'inzoga. Rwabugira mpaye ngo ubu uri kunywa umutegereje, ngo agiye mu gikari kwiyuhagira, arangiye. Rwanyonga tumva rero wa mugore we, ntabwo ari wowe urusha mama impuhwe, ntabwo ari we ukwiye kuntukira umwaku kirazira. Ati navuye iwacu mama ntukiye umwaku. Ati ahubwo Rwabugira ibiyuhagira umubwire ngo arahekwa simpekwa. Uti ngo abaye agenda uramufatira hariya ku karubanda baguye. Ubwo Nyirakimana yari yumiwe, Rwanyonga aragiye. Yageze ku karubanda asanga abagabo bariyereka, asanga abakobwa barabyina. Rwanyonga ati sinkabarebe. Yaragiye Rwanyonga, agiye kuzagera kuri uza asanga Rwabugiye yarambutse amato yose y'abasarara, yambutsa ngo ntihakazagire uwambutsa, kugira ngo azabanze amutange umushi. Namara kuba umutanga, Rwanyonga ati rwataburanye. Rwanyonga yahamagaye umusare, umusare ati niwe Rwanyonga, umugabo uje atwaye amacumu inshungane. Ati Rwabugiri yatubwiye ko tudashobora kuzakwambutsa. Rwanyonga atayingize nde yewe. Areba hepfo, areba haraguru, areba hirya, areba hino, kiramuhera, agahinda karamufata, arababaye cyane. Rwanyonga arashavuye, abwiye umugaragu we wumva ati mbe wumva ngize ngo injye? Undi ati numvise. Undi ati wumvise ngize ngo iki? Undi atugize ngo nintekerere ku muzibo nziburire ku mugendo, nta munsi wa ntagisibya tunaratabara. Rwanyonga agiye kuziheba, abona uruhande rwe rw'iburyo ruturutsemo umukecuru w'imvi gusa, utakigira agasatsi na kamwe, kirabura ku mutwe. Araza turabo: yewe mwana, ufite ishavu n'agahinda twe n'iki? Yewe mwana? Rwanyonga tumva mukecuru, nayize n'umwami, none icyo nayigiye dutsinzwe tutagikoze ga mukecuru. Umukecuru atetse mwana wanjye ntiwamba agatabi nkinywera. Rwanyonga amuha ibibabi bibiri by'itabi. Amaze kuzabimuha, umukecuru ati Rwanyonga, shira impumu n'imitima, wigira ubwoba, ikikujanye uragikora. Ati umuheto wenda wureba ngasanga warakoze byinshi, ku buryo n'aya mazi rero utayananirwa. Ati maze ufate uruhembe rw'umuheto utambike ku mazi, amazi yo hepfo aragenda, ayo haruguru ahagarare, urambukira ku musenyi, kandi ikikujanye uragikora. Maze no kuzagaruka uzambuke uko wambutse, ariko nugera iwanyu umukobwa Rwabugira azaguha kurongora, ntukamwemere kumurongora, kuko numurongora uzamuzira se. Rwanyonga we! Ubwo umukecuru arigendeye, Rwanyonga nawe yegera amazi. Maze rero yamaze kuzegera amazi, afata uruhembe rw'umuheto aratambika, amazi yo hepfo aragenda, yo haraguru arahagarara, yambukira ku musenyi. Rwanyonga yageze hariya ibushi bw'ibunyabungu, asanga umushikawe ngo yafashe Rwabugiri, yamukubise ku butaka, yamuniza agafuro kanjye. Rwabugira amaso yayakanuye, ibyuya byamurenze. Umugore Nyirantibura ari kumugera ibere mu gahanga, bari hafi kumuhorahoza. Rwanyonga ati ntibambona baramwica, n'ubundi ntacyo nzaba ngize mu bahungu. Aforera aho yari ageze, n'ubwo hari kure, yakoze mu mutana yibwiye abatanazi, akoze mu mirongo yibwira abarangamyamba, akora mu nkokora inkoko zirahoga. Yarawurekuye umwambi wagiye waka umuriro, wikubita muri Karagwa, wandukana muri Nyiransibura. Umushi n'umushikazi barahimbye. Rwabugira arahaguruka ati ninde untanze uyu mushi? Umutwe wari wuriye igiti kugira ngo arebe ingabo za Rwabugiri cyangwa iza Rwanyonga izamwica mbere. Aramanuka tuva Rwabugiri, yuri icyo bagufatiye nawe kwifatira byarakunaniye. Ati nta mugabo ukigana. Ati umugabo ni Rwanyonga, niwe umwishe, kandi yamurashe ari kure cyane. Maze rero ngobwa ntoya bagira Imana, Rwabugiri yibagirwa Rwanyonga mukuye, uburakari buramufashe, ngo ngaho Rwanyonga we, ngo genda wibere umwami uzibera umututsi. Rwanyonga ati Rwabugiri, komeza ubwami bwawe, ntabwo nakunyagisha uruhembe rw'umuheto, iyo mbishaka mba narabigize kera. Maze rero ukomeze ubwami bwawe, ntacyo bitwaye, kandi ntawe ndi kumubyiganira nawe, igihe nzabushakira cyose nzabufata. Rwabugira turakoze rwanyangura ngo muhe mwana wanjye nanjye ntacyanshimisha. Ati icyanshimisha nuko mu bakobwa wanjye wahitamo urongora nkamuguha, ukambera umuku, ukambera umwana mu rugo, maze bazaramuka usimbuye ukansimbura wari usanzwe uri mu rugo rwa Nyonga. Rwanyonga rero yibagiwe wa mugani uvuga ngo uhabwa n'uwo yahaye abagira Imana. Yarazi ko umuntu agize nawe agomba kubwiturwa. Yaratekereje ati wa mukecuru ntabwo yarazi ko ndibwicira umushingo, nimara kumwica Rwabugiri murekera ubwami. Ati icyo cyatumije mbuza umukobwa wa Rwabugiri, ati none reka nemere murongore. Ahisemo Nyiramutemba-nshyushyu. Kera rero bajyaga kurongora, bakarongorera kwa ba sebukwe, ibyo bitaga gutahira mu ndaro. Maze Rwanyonga ageze kwa Rwabugiri bamuhaye indabo, bamuhaye n'umukobwa. Arinjiye mu ndaro Rwanyonga ararongoye. Rwabugiri rero ntiyabatinye, yarabingiranye abasanga ku buriri, akubita Rwanyonga inkota mu mutima. Rwanyonga ati Rwabugiri uri ikigoryi nta n'uwuga bungana, ati kuko iyo uza kuba umugabo ntabwo wari kunyurira, nubwo unyishe rwose unyishe unyuriye, kandi nta mugayo utanyurira ntiwari kuzambona. Ati cyakora Rwabugiri ikintu wangaye ni kimwe yewe. Ati icyo wangaye ni uko wasigara uri kwishima uri guseka n'umugore wawe akarira data na mama bonyine, uyu mukobwa wawe wamumbaye umumbaye n'undi simugusigira. Ati mukobwa sinzi ukwanze, wanzwe na so wakumbaye kandi akaza kukunsinda mu maso. Ati ubu rero ibikundanye birajyanye. Ingwate yarayikuye ayikubita umukobwa umutima wasamo kabiri. Agize ngo aratega amaboko Rwabugiri ngo arataratamba ku mukobwa. Rwanyonga ati reka nkwereke Rwabugiri ukuntu uri akagogi. Amufata ikiganza amuca intoki eshatu ati ngukiza rurasanira abazarukwambura uri kurureba, uzasigara uririra mu myotsi nk'abakame, ntuzongera kururasanira ndetse n'ubwami ntuzongera kububyiganira kandi utazaba ukiburwanira ku rugamba. Ati ikindi nkubwiye Rwabugiri, yewe mvuye nk'abagabo, mvuye ni Rwanyonga mwene Muga bwa mbere, ndahambwa na data Muga bwa mbere, umurambo wanjye inshuti n'abavandimwe baraza bawunamire, mama wabyaye arandeba, abagabo barandeba n'abagore barandeba, ariko se kandi Rwabugiri we mwami ukaba ari umwami nyiri u Rwanda, kuzagwa inyuma y'igihugu ntihazagira umenye igwiro ryawe se Rwabugiri yewe. Ati njye mvuye nk'abagabo ndahambwa n'inshuti n'umuryango, ariko wowe Rwabugiri uzagwa inyuma y'igihugu kandi uri umwami ntabwo uzagwa mu gihugu hagati kirazira. Ubwo Rwanyonga umutima urarekanye arapfuye. Rwanyonga rwanikiye nkona rwa Nkotanyi apfanye n'umukobwa Nyiramutemba-nshyushyu wa Rwabugiri. Maze rero koko ntawashima Rwabugiri kuko nta butwari yagize, kuko nawe yemeye kujya kureba ubwambure bw'abana. Rwanyonga nawe umuntu yamubeba kudakurikirana ngo yumvire iyo aza kumvira uwo mukecuru, ntabwo Rwabugiri aba yarashoboye kumubona. Ariko kandi rero yewe iyo ashobora kwihangana uwo mukobwa akamureka, Rwabugiri ntiyari kuzamushobora, twari gukomeza rugakukuza, hasigaye twari kuzamenya intwari n'ikigwari. Icyakora uko nakurikiye naho nagarukiriye, ntabwo namenye amahere ya Rwabugiri ku buryo burambuye, ariko kandi nasanze Rwabugiri abantu bavuga ko yaba ataraguye mu gihugu, abandi bakavuga ngo yaguye mu gihugu, abandi bakavuga hirya no hino, nta shikizo ndabona. Niza kuzabona ishikizo ahari wenda nzongera kurivuga mu bindi bihe bizaza. Ariko Rwanyonga na Rwabugiri, igitekerezo cyabo kigarukiye aho. Rwanyonga yari intwari, yanapfuye ari intwari, ikabishwe n'ikivugo cye cyabivugaga se yemwe. Rusimbi rw'umusore ni Rusine rw'imfizi, ndi Rukara rw'umuhungu, ndi Borwa rw'umuhozi, ngenda nitwa Ruzira kuvuga icyago, ndetse n'icumbi cyezi kikaba icyari cyitwaza Ruzimizavuga. Ndakara ko mu ntare ngakomoka mu ntwari rwa Kirangwa, ikirangirire cy'amakuza n'umusore zisiganye, ntabyutse umutwe, ubwenge buramutoro. Nasimbutse umupaka, umuperezida aranyemera, umupadiri arambatiza, abakobwa bambonye batora umusore Rwishura Polineri, yasimbuka neza arakandongora. Nitwa Rwishura Polineri wa kuri Busogo muri komine Mukingo, perefegitire ya Ruhengeri.